reka mbasuhuze mu nshuti mushaka gusobanukirwa mu bijyanye n'aya mategeko. Mbibutsa ko tukiri ku mategeko ajyanye n'igihe tugezemo, ajyanye n'ibibazo bigezweho, ibibazo bijyanye n'igihe urimo, icyo ari cyo cyose. Mbibutsa ko wigira aho uri ukavujya mu kizamini. Tugeze kuri iki kibazo kigira kiti: mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, imitende ibiri ubona amapine abiri, ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Icyo kibazo mbere yo kunyura ku kinyabiziga cy'ikinyamitende ibiri, mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri cyangwa se ikinyamitende ibiri cyangwa se cy'amapine abiri, ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Icyo kibazo turebe ibisubizo. Yego, igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. B, yego, buri gihe cyose ubwo ushatse kukatira ibumoso ugomba gucana kinyoteri cyasaka, aricyo bita ngo akaranga cyerekezo kahehe k'ibumoso. Ngira ngo nacyo gisubizo tugisubiza twakibonye ko ari B kuri ibyo bisubizo. Nibwo wowe wasoma biriya bisubizo byose bitandukanye, ariko igisubizo cy'ukuri tuba twamaze kukibona. Isoni ni be twajya ku kindi gikurikira. Ikibazo gikurikira kiragira kiti: ni ikihe cyapa kinyemerera gutambuka mbere mu masangano y'umuhanda? Ni ikihe cyapa kinyemerera gutambuka mbere mu masangano y'umuhanda? Turi kubibona hano, ngiyo titiri uko ihagaze. Ni ikihe cyapa kinyemerera gutambuka mbere, ubwo mbere y'ibindi binyabiziga, tugeze mu ihuriro ry'imihanda, ariho bita mu masangano ry'imihanda. Turareba kuri iki kibanza cy'ingirwamwashi gifite alfabe B turwa. Kigikurikiraho cya mpande eshatu gifite A makumyabiri na kabiri A. Kigikurikiraho cya gatatu gifite nimero ya A makumyabiri. Ni iki cyapa kinyemerera gutambuka mbere, ubwo mbere y'ibindi binyabiziga, duhuriye mu masangano cyangwa se mu ihuriro ry'imihanda cyangwa se mu nkomane mu yindi nyito? Izo ni iki cya A, ariyo iki ngiki gifite ishusho y'ingirwamwashi, kimpa uburenganzira bwo gutambuka mbere y'ibindi binyabiziga biba bituruka ibumoso n'iburyo muri makeya. Ngiki iyo shusho yacyo urasabwa kuyimetiriza ukwiri. Icyapa kinyemerera gutambuka mbere y'ibindi binyabiziga mu masangano y'inzira nyabagendwa cyangwa se mu nkomane y'inzira nyabagendwa. Igisubizo ni iki cya A, ngiki iki gifite alfabe ya B turuwa, gifite ubuso bw'umuhondo, gifite ishusho y'ingirwamwashi, umuzenguruko w'umweru. Twakomeje ku kindi kibazo. Ikindi kibazo kigira kiti: uko turi kubibona hano hantu hashushanyijwe zebra crossing zifite aya makuru atandukanye. Ikibazo kiragira kiti: nshobora kunyuraho umuyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru. Muri kumva icyo kibazo? Ese nshobora kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga uba wahagaze mu nzira y'abanyamaguru? Muri kubyumva ikibazo? Wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru. Yonerere matematike. Igisubizo nta kindi ni ukubihakana. Usanze umuyobozi w'ikinyabiziga ahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru, yari gutanga inzira ngo abanyamaguru bambukiranye, wowe waza ukamunyuraho. Urumva umunyuzeho, icyo ugiye gukora? Ugiye kugonga ba banyamaguru barimo bambukiranya inzira nyabagendwa.
Isuzu no kubihakana none. Oya. Twajya ku kindi kibazo. Kindi kibazo kigira kiti. Hejuru yaka kanunga. Nibiki byaba nibiki byari muri make hejuru yaka kanunga. Nshobora kunyura ku kinyabiziga icyo ari cyo cyose mu gihe nagabanyije umuvuduko. Yari A. B. Nshobora kunyura gusa ku binyabiziga by'imitende ibiri cyangwa se by'amapine abiri. C. Kunyuranaho ibumoso birabujijwe. Kara kanungana kagaragaza umuhanda utaringaniye cyangwa se urimo utunogo aricyo bita aricyo tuzi nka dodani cyangwa se hump. Ziba zigaragaza ko ziri ahead ziri imbere muri makeya. Iyo uretse ngo hump ahead dodani biri imbere icyo bashatse kuvuga. Isoni icyo cyo kuri se. Kunyuranaho ibumoso birabujijwe kubera kuba mugiye kujya kuri za dodani. Tugeze ku kindi kibazo. Turi kubona hano imbere yacu. Ikibazo kiragira kiti. Mu gihe cy'impanuka mu muhanda n'ubundi bushoro bushotoranyi ni iyihe nimero ya telefoni y'ubutabazi wahamagara uri gutabaza witabarira utabariza abandi se bafite ibibazo nibyo turimo twumva. Nababwira ko hano cyane cyane biterwa n'igihugu uba uherereyemo. Mu Rwanda ukoresha iriya nimero igisubizo ni uramutse ubajijwe iki kibazo uri mu Rwanda wasubiza kiriya gisubizo cya se ku ijana na cumi na kabiri uba uhamagara abashinzwe umutekano wo mu nzira nyabagendwa mu muhanda traffic yo mu muhanda ikagutabara ishinzwe iby'impanuka ikaza kureba uko byagenze n'ubutabazi uba uri gutaba wakwita bakoresha igihe habaye impanuka witabariza cyangwa se utabariza abandi nko mu bihugu bya Amerika, Canada wakoresha iriya 911 kuri rimwe ariko ikibazo nyine kibajijwe uri mu Rwanda wasubiza igisubizo ni se. Uramutse ukibajijwe uri muri Amerika cyangwa Amerika y'Epfo Amerika na Amerika ya ruguru za Amerika na Amerika na Amerika ruguru ni Canada wasubiza A icyo gihe 1911. Twagiye ku kindi kibazo kigira kiti mbibutsa ko turimo twiga ibibazo by'ubwenge bijyanye n'igihe tugezemo aho ubazwa ikibazo werekwa n'amashusho y'iba byabaye urebesha amaso ngo bimeze gutya ukanareza ukareba icyo gusubiza n'ibyo bibazo by'isi ya none tugezemo. Ikindi kibazo kiragira kiti ugeze bwa mbere ahabereye impanuka iyo mu muhanda cyangwa se mu nzira nyabagendwa harimo inkomere haramutse harimo inkomere wakora iki? Kubona ibinyabiziga byagonganye kandi mbibutsa ko iyo ugonze mugenzi wawe umuturutse inyuma uwo uturuka inyuma niwe munyamakosa kuko iyo utwaye ikinyabiziga uba ugomba kuyobora ibinyabiziga bitatu icyo wicayemo kiri imbere yawe ibiri inyuma yawe nabyo ukabimanajinga imigendere yabyo urebesha ya rutrovizere iri imbere mu modoka dokumanda byose ugomba kureba icyo kintu. Ibisubizo ngo ni ugusohora inkomere mu kinyabiziga B kubaha icyo kunywa C kumenyesha polisi impanuka no guhamagara ubutabazi nicyo gisubizo cy'ukurinyirizemo.
titiri iravuga iti ugeze bwa mbere ahabereye impanuka yo mu muhanda aharimo inkomere wakora iki gisubizo ni c ni ukumenyesha polisi impanuka no guhamagara ubutabazi gutabarira abakomerekeye muri iyo mpanuka twajya ku kindi kibazo kigira kiti turi kureba abantu bari ku nzira nyabagendwa barimo baganira turebe icyo iteka ribavugaho ikibazo kiragira kiti ni iyihe myitwarire myiza wagira ugeze aho abana bari hafi y'inzira nyabagendwa ku nzira nyabagendwa uwo twa kinyabiziga iteka uba ugomba kureba icyaguteza ikibazo ukakirinda cyangwa ukareba ibyo we wateza ibibo wateza uramutse uteshutse ku nshingano zawe urebye nabi hari ibikurangaje byaguteza ibibazo ukabyirinda igisubizo ni a itonde witegereze nibiba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara igihe bashaka kwambukiranya umuhanda baganira barangaye nawe ntukarangara igihe waba utwaye icyo kinyabiziga ugomba kwitonda ugatanga inzira yo kugira ngo bambuke nicyo gisubizo ni a itonde witegereze nibiba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara igihe batangiye kwambukiranya inzira nyabagendwa reka mbashimire kuba tukiri kumwe muri aya masomo areba uwo ari we wese arareba abakorera impushya za burundu n'abakorera impushya z'agateganyo arashobora kuba uri kwitegura ku uri mu kindi gihugu ushaka guhinduza impushya za ruhushya rw'igihugu cyawe ugira ngo ufate rw'igihugu uherereyemo byanze bikunze haba hari amategeko ugomba kubahiriza usubira mu mategeko utagira ngo amategeko iteka ryahera amategeko iteka aragukurikirana igihe cyose utwaye ikinyabiziga mu nzira nyabagendwa ufite uruhushya rwa burundu ufite urw'agateganyo urimo wiga ibyo byose bihora bigukurikirana mwakoze nakagaruka ibihe byiza.